Narateraga cyangwa nkanogeza. Ukanogeza? Muze aho ngaho uri umufana mu baturage, nka Sumo, nka Cyarwa, nka Gisagara, tukajya gutera umupira. Noneho nkagenda mu byerekeye by'irushanwa, nkajya no kogeza. Kogeza umupira kwa kundi nyine avuga ngo tumanuka mu kibuga. Abafana. Ngaho twibutseho gatoya, humura ntugire isoni, ntugire n'ubwo uri umuntu mukuru, twibutseho gatoya icyo gihe. Igihe hari kera. Hari kera, ariko ubu hari ibintu wibuka. Ujya wumva ko iyo bari kogeza umupira hari igihe bavuga bati wenda Rayon Sport na APR ziramanutse. Naho najyaga mu mupira, iyo navaga, iyo umupira i Butare habaga umupira, bavaga ino, numvaga umupira utangiye, ubu nkatangira nkirukanka kuko nta mupira wancikaga. Icyerekezo TV, inkuru zicukumbuye kandi zinogeye amatwi. Byiza. Aha tugiye kubasuhuza kandi tubaha ikaze mu biganiro byacu bitandukanye tugenda tubagezaho hirya no hino. Mambo vipi, how are you, comment ça va? Aravuga ngo mbote nayo naza na eza likoro kama kawaida. Ni Icyerekezo Online, ubwo ngubwo nyine tugiye kugenda tuganira ahantu hatandukanye. Urabona ko imisozi yabaye myinshi cyane ndetse n'ibibaya biba birebire kugira ngo tugende tugere ahantu hatandukanye. Igitondo nk'iki cyangwa se umugoroba cyangwa saa sita, munsi ku munsi turakora kugira ngo tubahaze ibyiza. Twizera ko mumeze neza. Kanda subscribe, like, share ndetse na comment. Ubwo nyine ni ukuvuga ngo uradukunze nyine, wanaduhaye n'ibitekerezo. Ni umusaza tugiye kuganira none aha ngaha. Ese ni ukubera iki tugiye kuganira nawe? Muraza kubibona byose, hari mu kazi, ariko turakomeza kugenda twumva ese mu by'ukuri aturusha iki, mwebwe mumurusha iki, ese tumurusha iki, kugira ngo ibintu bigende neza. Ni every content, imibereho myiza y'abaturage, ubuzima busanzwe, buhamya, entertainment, comedy ndetse n'ibindi byinshi cyane uzasanga kuri iyi channel. Ikaze, welcome to the full video. Call me my name, n'ubundi ni ibisanzwe, je suis Simero. Ese wowe witwa nde? Biduhereze muri comment. Hanyuma ikaze, ni uko nguko bimeze. Urabona ko muzehe namubonye ahantu yicaye, namubonye. Ubu tugiye kuganira nyine tu ibintu bigende neza cyane. Muze ndagusuhuje cyane, ibihe byiza nibyo nkwifurije kabisa. Amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza. Reka nkwegere neza, sibyo, kugira ngo tuganire neza muri uyu mwanya. Umeze neza? Reka ni buhoro buhoro. Ni buhoro buhoro. Uravuze ngo ni buhoro buhoro? Umuntu amera neza buhoro buhoro gute muze? Umuntu iyo ameze neza n'uba afite ifaranga, n'uba afite icyarya gihagije. Ntabwo wigeze wumva umuntu udafite ifaranga, utameze neza, se adafite n'icyo kurya gihagije? Burya ntaba ameze neza. Ndetse ibyo kurya bihagije sindi kubibona imbere yanjye. Ibi ntabwo bari bihagije. Bivuze ko ibi wabirya ukabimara uri wenyine se? Oya, wabisangira n'abandi, niyo byaba bikeya wabisangira n'abandi. Muzehe uranababaye rero, ndabona urakaye, sinzi ikibazo cyabayeho. Nta kibazo, niko nsa, niyo mpanuro y'umusaza Kanura. Ese umusaza aho tubona aba yishimye? Uri kutuganiriza utanatureba, reba abakunzi bacu baradukurikiye bari hariya, sibyo? Reba uriya muntu uri hariya ugukurikiye. Sibyo, nuko nareba uriya. Urimo kubabona abantu badukurikiye hariya. Ngo ntabwo ngo ari uko ngo harakaye, ngo ni ukureba kw'abasaza. Ukureba kw'abasaza niko nsa. Ntabwo uzi ko umuntu iyo ashaje aba yabaye injyamani, bamwita yuko ari n'umusazi. Ibyo bintu se bibaho? Bibaho. Aba yarabaye injyamani bamwita. Kubona avuga ngo uriya musaza ngo yarashaje, ngo ni rizembe, bamwita rizembe. Rizembe si ubwo bisobanuye? Bavuga rizembe ni umuntu utishoboye. Mu ruhe rurimi ubwo ngubwo? Mu kirimi gishobora kuba ari nk'igiswahili. Ni rizembe, abantu bajya kugira ngo rizembe se? Bajya babimbwira. Bajya babikubwira? Ufite imyaka ingana batari ibanga? Imyaka yanjye navutse muri 50. Ubu ni ukuvuga ngo uri kuzuza? 62. 62 yose? Niyo ngiye kuzuza. Yewe. 72. Hari igihe ujya unayibagirwa? Ntayibagirwa, se nzi gusoma no kwandika. Ngenza ni ikimuranga cyanjye. Uriya mwana ubwiye ngo azane ikimuranga se ni umwana wawe? Umwuzukuru. Mu buzima busanzwe se muze, ubona ko turi kuganira nyine, waravuze uti ibyo kurya ntibihagije, amafaranga ntahagije, ibyo bintu nibyo koko? Ese ubu wari wampa akazi ngo njye gukorera na 500? Ubu se wagashobora, washobora akahe kazi? Urugo kanjye kabaye injyama n'ido, urugo kameze dore ko intoki zabaye akazima naka. Mwese urabona bingana? Ntabwo bingana, aka kabaye injyama n'ido. Ni ukuvuga ngo kamwe ni gato akandi ni kanini? Kanini kanini, dore iri ni igufa. Kamwe kabaye injyama? Kabaye injyama. Akatari injyama n'ubwo ngubwo ko kari ni agake. None se ako kabaye injyama ne biturutse kuki? Ni uburwayi. Uburwayi? Ni uburwayi. Uburwayi warwaye? Nigeze gutera ibuye noneho iri gufa riracumuka, kagenda rero kumwe umuntu akora mu ntego. Noneho numva bene aha haracometse, sinagiye no kwa muganga, ndagumya ndagakoresha kagenda gashonga gutyo. Ibuye wari uriteye nde? Nariteraga igiti kumwe cyo kurushanwa. Kurushanwa? Amarushanwa yo gutera ibuye nyine mu kirere, nko kurenza igiti ibuye. Ayo marushanwa yabereye hehe ryari? Ni kera, hashize nk'imyaka 30. Ninde watwaye igikombe? Abatwaye igikombe byari by'abasore tukiri batoya. Icyo gihe wateraga iki ni cyo kikuranga cyawe? Ndabona koko wamugana ari byo de. Hanyuma se icyo gihe wateraga zingahe? Yewe nari nkomeye icyo gihe, kuko kiri 100 nabitwaraga ku mutwe. Inye? Ibiri 100 nabitwaraga ku mutwe, nkabivana mu mujyi nkabizana hano. Ukabitwara mu mujyi wenyine? Ndizanye ku mutwe nkabizana hano. Hanyuma tutekerereza uburyo ki nyine wateye ibuye kure cyane nyine ubwo akaboko kakabigenderamo. Uzi ko ubwo byarangiye navuga iki? Byararangiye ariko watwibutsa. Twari abasore turushana. Mwarushanyirizwaga hehe? Mu Gasiza. Mu Gasiza ni hano hafi? Dutera umupira mu Gasiza. Ubu ni uvuga ngo n'agapira waragaconze? Narateraga cyangwa nkanogeza. Ukanogeza? Maze aho ngaho uri umufana? Mu baturage nka Sumo, nka Cyarwa, nka Gisagara, tukajya gutera umupira, noneho nkagenda mu byerekezo by'irushanwa, nkajya no kogeza. Kogeza umupira kwa kundi nyine avuga ngo tumanuka mu kibuga. Abafana. Ya ngaho twibutseho gatoya. Humura ntugire isoni, ntugire n'ubwo uri umuntu mukuru, twibutseho gatoya icyo gihe. Yegeye hari kera. Hari kera ariko ubura hari ibintu wibuka. Ujye mu ko iyo bari kogeza umupira rya avuga bati wenda Rayon Sport na APR ziramanutse. Naho najyaga mu mupira. Iyo navaga iyo umupira i Butare habaga umupira, babaga ino numvaga umupira utangiye. Ubu nkatangira nkirukanka, kuko nta mupira wancikaga. Kuri stade asanga bataranashanja, mvuye ino ngiye kuri stade. Hanyuma nyine ko mbuza ko iyo mpano yo kogeza, ubwo rero nkogeza nyine nkogeza ikipe yanjye. Ubuzima warabyibagiwe. Yabaga ari ahe makipe yakundaga kuba yahuye? Mukura yahuye? Yahuye na ntuze na yo mu Ruhango yitwa Yihera. Yo mu Ruhango? Y'Inyanza cyangwa Rayon Sport? Yayo yazaga rero nahitaga nirukanka. Ukagerayo kogeza? Wogeza kuvuga ngo iki niba atari ibanga? Mugezaga Mukura we tsinda. Mukura we tsinda. Ndababona. Mukura we tsinda, Mukura we igatsinda. Yaratsindaga rero numvaga nizihiwe, yumvaga ikipe yawe yatsinze kandi aricyo cyakujyanye, wumvaga ufite ibineza neza ku mutima. Wisize n'amarangi? Naka ntabwo nisigaga amarangi. Kuko wambaraga ntuza imyenda umutuku n'umuhondo n'umukara. Reka ese kari kera, ibyo kari kera kuri iriya ngoma ya kera nabwo ivuyeho. Yes, urumva ko na experience itandukanye cyane cyane mu kibuga. Hari ikintu kibuga ku makipe? Reka ubu ntabwo nkibyitaho kubera kuko nta ntege mfite. Kuri radiyo ajya kuvumba aho radiyo iri, ajya kumva uwo mupira. Uribuka abakinnyi babaga bari mu kibuga? Ikipe imwe igizwe n'abakinnyi bangahe? Si 12 se? Abikeka nimba hari abandi, ariko kumwunganira nta kibazo. Hanyuma ubwo imyaka 2 icumye, imyaka bwo nyine maze gusaza nyine, ubwo nahise mbireka. Tubire kubivamo. Bivamo kubera kuko nta ntege. Ugeze gutsinda igitego se? Ntabitsindaga kera, ariko mu giturage usibye muri ariya makipe. Buteye inyoni niba ari gushaka gutera kure cyane ukuboko kwa kubigendeyemo. Ubwo si bwo byagenze gute? Hateye nyine numva umutsi uraturitse, ubwo nyine akaboko gahita kahinduka injyamani. Ujya kwa muganga se? Reka sinajyaga kwa muganga. Wabigenje uteze? Umaze imyaka 2 ntajya kwa muganga. Kubera iki utajyayo? Sinzi ibintu bindimo. Ntabwo uzi ibintu bikurimo. Kandi mituweli iratangwa. Ntabwo uzi ibintu bikurimo. Yavuze. Numva ari ubukene bukeya. Ubukene bukeya? Akora narikinjije kwikingiza ko. Kwikingiza narikingije n'urwa kabiri narikingije. Wumva ntuzi utazi ibyo ntabwo tubisobanukiwe. N'ubwenge buke. N'ubwenge buke. Ibindimo n'ubwenge buke. N'ubwenge buke ariko byumva. Hanyuma ubugiye mu kufana ugeze yububonye nyine mu bakobwa baje ku kibuga bukuyemo ukunze. Uwo nkunze se ko namukuye ko namufashe ndi umusore. Ariko niho mwahuri wazaga gukunda kwera ko ruzi guconga ka ruhago. Niho twahuriye. Araza kutubwira niho ku kibuga. Ariko si ku kibuga nagiye Imana yamunzaniye. Yamukuzaniye. Muze niwe wamwizaniye. Ni Imana. Niwe wamwiterete. Ahubwo niwe wanterese. Birashoboka? Birashoboka. Hari ku bwa Kayibanda. Ku bwa Kayibanda? Niho nashatse. Umukobwa baragutereza. Yanterese abaturage baravuga ati n'uwawe. Nutarongoye umukobwa nta wundi uzabona. Ari ukwiterese. Ubwo urumva nyine urumva ari yaje aje kureba inshuti. Ubwo bigenda bityo. Kugeza na n'ubwo rero nta wundi nigeze nshaka. Nubwo ngo agira gutya ari atakinyira agatenge yahise gutubuta araza aravuga ati uriya musore. Tugiye nari meze nk'ikirara. Twiyorosha umwenda yazanye. Muze. Ndukuvuga ngo umwenda guteze. Niko. Cyakora narahingaga. Nuvuga ngo ariko ubwo ruvuye icyo gihe ubwo mwahise mujyana nyine y'ibyatsi iyo bita ibisharagati by'ibyatsi kamuviringo. Ni ukuvuga ngo turi kubigereranya n'iby'ubu ngubu. Umubyeyi ntaze kugira ikibazo, turi kubigereranya n'ubu ngubu. Ubu ngubu hari ukuntu umusore agira gutya nk'umukobwa yamubwira ati ndagukunda, umusore akagira ubwoba. Ariko buriya kera ho wasanga mwebwe nta kibazo mwari mufite. Y'ibyatsi yabaga ari umugabo ya muviringo kandi niyo majyambere yari ariho. Nyuma yaho haza kuza amategura. Hanyuma muze ndumva rero ikiganiro kiraryaryoshye cyane. Kiraryoshye. Utangiye kurakara. Niko nkanura. Niko kanura. Ahubwo ushobora kuba nyine ariko umuntu yaba arwaye amabinga se ukihagiye amabinga akavaho. Reka ntibishoboka. Muze rero sinzi wenda turabadusubikiye aha ngaha, wenda dushobora kuzakomeza nyuma cyangwa se muri episode ikurikiyeho. Ariko mu by'ukuri uzi kuganira. Tugiye kugenda rero tubwira abakunzi bacu bati mwakoze cyane kubana natwe muri iki kiganiro. Urishimye? Ndabyishimye kuba muje kudusura. Ahubwo Imana ishimwe. Ibyo byishimo byiza cyane. Nabari badukurikiye rero basezera babwira uti bakunzi bacu nimwifuza n'ikiganiro cya kabiri, hari izindi mpano ufite wenda tuzagaruka no ukatubwiraho cyangwa se tugakorana ikindi kiganiro. Impano mfite nuko batanga amafaranga y'abasaza. Nkanjye ngewe ntangereho. Nabyo nyine dushobora kuzabikomoza. Ni uko nguko bimeze rero, ni abasaza nyine baba bagenda baduhereza experience de vie zitandukanye. Ni ukuvuga ngo mwebwe icyo musaba abantu nyine ni ukukanda comment nyine, ukaduhereza ibitekerezo aho hasi. Se muzehe yagushekeje, se yagushimishije, se kuganirije neza? Next episode will come. Yeah, kanda subscribe, ibintu bigende neza. Ni Icyerekezo TV Online, natwe nyine turari ku bwanyu. Mwakoze cyane, hasta la vista.